Ikaze kuri Kevin TV One. Dutangira agafilime kacu hakuno, turabona umwana uryamye hano mu muhanda. Umumama disi w'umugome ahise afata ikigunguru aragihirika ku kana, ati: "N'ubundi upfe umvire mu buzima." Hakurya hahise haturuka umusaza, ahita aza aryama hejuru y'aka kana. Cya kigunguru cyaraje kinyura ku mugongo w'umusaza kirirukanka. Umumama araza n'umujinya mwinshi ngo: "Urabona wa gisaza we ukuntu ubashije kunyicira imipangu yanjye, nta n'isoni, uri tête vide mu mutwe." Aramutuka cyane ati: "Nta bwenge ugira." Umusaza ati: "Wa mugore we w'inkozi y'ibibi, ubwo uri mukuri." Hakuno hahise haturuka umugabo w'uyu mugore, ari we se wa ka kana, ati: "Se byagenze gute ko murimo mushwana, madamu?" Umugore ati: "Umwana wanjye uyu mugabo aramunyatse." Umusaza ati: "Wapi, ntabwo mumwatse, ahubwo yari agiye kumwica." Umugabo ati: "Ntabwo bishoboka, ntabwo umwana wanjye, uyu mugore wanjye yanyicira umwana n'uburyo ankunda." Umugore ati: "Rata chéri, subizi neza ukuntu nkukunda n'ukuntu nkukundira umwana, namuhemukira?" Noneho umugabo biramucanga. Umusaza ati: "Wa mugabo, nubwo utarimo kunyumva, ariko ibyo nkubwira nzi neza ko uzabibona." Umugabo n'umujinya mwinshi ati: "Mpereza umwana wanjye, uri umutekamutwe, ubwo muba mushaka amafaranga." Yamuciye amazi, umusaza asigara atonganya umugore ati: "Wa mugore we w'inkozi y'ibibi, utagira umutima, w'umushizi w'isoni," ati: "Ntabwo nari nzi ko bino bintu wabikora n'ukuntu usa neza gusa." Ati: "Ni ukubabona isura, kumbi ku mutima mwarashize." Umugore ati: "Unyangirije imipangu," ati: "Ariko n'ubundi kiriya cyana nzakica kimvire mu buzima." Cyaranamuhiritse disi, kino kigore ni ikigome. Undebera abantu babi ukuntu nta soni bagira. Umusaza yasigaye hano yumiwe, ati: "Sinari nzi ko habaho abantu babi gutya." Umwana yari ari kumwe na cya kigore ngo ni mukase, ariko ukibwira ati: "N'ubundi ubuzima bwawe burarangirira hano, ngiye kuba nakujugunya." Umusaza yaraje arabumviriza neza ibyo ari kumubwira byose, arangije ati: "Uriya mugore ni umugome." Ngo: "Harya uzi neza wa cyana we ko ubuzima bwanjye n'ubwaswo butabaye bumwe? Wantanze muri runo rugo, ariko ntabwo agomba kukwandikaho imitungo. Ninjye mugore we, ninjye turarana mu gitanda kimwe, ntushobora kunsimbura mu buriri." Umusaza uko yari ari hano, yari ari kwiga imitwe y'ukuntu ari bubigenze akaza kuba yarokora uno mwana. Hakuno barakugarura hano, uno mugabo, papa wa mwana, arimo gupakinga ibintu mu ivarisi, bisa nkaho hari aho bagiye. Umugore yamutekeye imitwe, yaraje ateruye ka kana, arinjira mu modoka. Umusaza aturuka hakuno yigize nk'umusazi. Disi Imana nijya kugutabara ntabwo wamenya ngo ica muri inde, ica mu bameze gute. Ntukagire umuntu n'umwe usuzugura cyangwa ngo umuce amazi. Umusaza yaraje ati: "Mwampaye lifuti, mwuka mwe mwambabariye tukajyana." Umugabo ati: "Ntabwo turi kukujyana, nta gahunda dufitanye nawe." None se aho tugiye wari ufite gahunda yo kujyayo uvugishije ukuri? Umusaza barayimwimye, baramubwira ati: "Niba wasaze ujye indera bakuvure." Ikigore ati: "Imipangu yanjye iciyemo, urakotoye." Umusaza yasigaye hano atekereza ukuntu ubuzima bw'umwana buri mu kangaratete, ntacyo abashije kuba yakora, ariko yaravuze ati: "Imana nta gitekerezo mufite cy'ibyo ikora cyangwa ipanga byiza." Yaraje disi, Imana ntibura uko ipanga wa mugani we, iramuzana imugira inama, ahita aza yitambika ya modoka. Umugabo abura uko abigenza, n'umugore we barongera barasohoka, ati: "Ariko warisaza we, ufite ikihe kibazo?" Ati: "Nabinginze ngo ntabwo umeze neza, mube mwantwara, ariko mwananiye." Arangije aramwereka ati: "Reba ukuntu wabaye udukereza hariya, tumazeho isaha uri gukina natwe, none na hano utatumaje indi saha. Ibi ni iki? Ibi ni iki kurimo kudutesha umutwe? Uri gatumwa cyangwa?" Umugabo yabuze uko abigenza, ati: "Umenya wanasinze, injiramo hariya mu modoka tugende." Umugore n'umujinya mwinshi, nyirashyano wacu hano aritonganya ati: "Rino risaza, Mana yanjye," ati: "ariko n'ubundi amaherezo ndarirusha ubwenge." Turagaruka hakuno, hari wa mumama n'ubundi yicaye mu ntebe n'umupapa, bafite umwana, bari muri salo, bari gutekereza akazi bagiye kujyamo. Umwe akabwira undi ati: "Se ubu uyu mwana turamusigira nde ko nta mukozi dufite? Biragenda gute?" Umumama we yari kuvuga ati: "Namumpa ngo njye kumusiga kwa aunty we, ndamujugunya." Umusaza yarabumvise kuko bari bari kumwe hano, araza arababwira ati: "Uyu mwana mumumpe, ndi bumusigarane, nta kibazo, ndaza kuba namwitaho." Noneho umupapa ati: "Really, uraza kubikora neza?" Umusaza ati: "Nta kibazo." Umugore ati: "Ntacyo, tumumusigire, n'ubundi buriya ari buze kubikora." Arangije gusa umugore yabyemeye yishimye, ariko bisa nkaho hari imipangu yari afite. Nkushishikariza kureba kano gafilimu kakarangiza, nkwibutsa ko iyi ni Kevine TV One. Ukore subscribe niba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel. Ewana, mbahaye ikaze cyane. Arangije umwana bamuhereje umusaza, ubundi bigira mu byabo barisohokera. Umusaza ari hano ari kubwira akana ati: "Ndakwitaho." Urabona umugore n'umugabo bari hano mu modoka, bari kugenda baganira. Ati: "Chéri, ko ndeba wapanitse, uzi ko umwana wawe hari ikibazo ari bugire kweri?" Umugabo ati: "Ntacyo, ariko nyine iyo ntari hafi y'umwana wanjye mba numva ntameze neza." Ati: "Rega nta wundi mwana mfite, ni uriya." Umugore ati: "Chéri, rwose nta kintu araba, araza kumera neza. None se urabona atarakuze ntanywa amata?" Uko niho umugore yamubwiye ngo: "Chéri," ngo, "nibagiwe telefone yanjye, ndaje." Umugabo ati: "Se ni ingenzi bingana iki?" Yari yirukanse, yafunguye urugi rw'imodoka arirukanka ngo agiye kuyizana, ngo yari ayibagiwe. Hakuno nanone baratwereka ikote gusa ririmo akaboko k'umuntu, ariko tutari twamenya uwo ari, kuko nta maguru ari kugaragara n'iki. Yarakomanze, umusaza arasohoka. Agisohoka bahise bakwereka rya shyano ry'umugore, ya nkozi y'ibibi, yinjiye mu nzu. Umusaza yamujijishije, araje hano hanze, arareba, arebye muri jardin, ararebye ahantu hose, abuze umuntu n'umwe waba yari ari gusona. Umugore nuko yacomotse n'umwana aramucomokana. Umusaza yarinjiye mu nzu ati: "Se ko ntabonye umuntu ukomanze?" Hano hari akana kiyicariye k'akamayibobo kaba kari ku muhanda gasaba utwo kurya. Barakwereka wa mugore nanone yaragarutse ari kumwe na wa mwana, ati: "Jya hano nawe, n'ubundi ukwiye kuba mayibobo." Arangije amusiga aho ngaho. Ka kana kagerageza gutabara ati: "Mami, ko usize umwana, bimeze bite? Ko nta mata mfite, araza kwicwa n'inzara nkanjye?" Ka kana karaje karamwegera disi n'impuhwe nyinshi ati: "Se ubu aragusize hano, arabona ndi buze kubasha nakuguha iki?" Noneho umugore yaragarutse ati: "Koko telefone niyo yagutindije bingana gutya kandi ari hafi?" Ati: "Nagiye mbanza kubura ahantu nayishyize, nari nzi ngo iri muri salon, kumbe yari iri muri douche, niho nayibagiriwe. Ariko chéri nawe." Umugabo ati: "Nawe rero uhora unyangiriza amasaha, mba nshaka kugera ku kazi kare, ariko undebe." Umusaza yaragarutse hakuno aho yasize umwana, aramushakisha aramubura, abona ibishora byonyine bari bamuteruriyemo, ata umutwe, aravuga ati: "Se wa mwana we, uyu mwana ko wari wamunyoherejeho nka marayika we, ndabigenza gute ko mbashije kuba namubura?" Yataye umutwe, umva, yamushakiye no mu ikofi, ayareba no mu mutwe ngo arebe ko arimo yaba yagiye. Ewana, yaramushatse, areba mu mufuka, arangije akuramo telefone ngo ahamagare papa bamubwire uko bigenze, babe bakurikiranira hafi. Umusaza yahise ahamagara wa mugabo ati: "Allo?" Ati: "Allo George, umwana wawe yagize ikibazo." Ariko ntiyumva neza kubera urusaku rw'uyu mugore. Arangije arongera amusubirishamo ngo: "Allo?" Bwumva ngo umwana ko yagize ikibazo, ko namubuze. Ati: "Ntabwo mwagarukira aho ngo mukamfasha gushaka?" Umugabo ati: "Ntabwo byumvikana, ntabwo wankira rwose umbwiye ngo umwana wanjye yabuze." Umugore ati: "Oya, ntabwo mbyumva, reka nze ahubwo ndaje tubonane." Aramukupa. Umugabo ati, umugore ati: "Chéri, wipanika, ririya rihungu ryawe riri buboneke. Nanakubwiye ko ririya risaza ryasaze, buriya nari munsi y'uburiri nuko atarebye neza." Urabona ko umugore nta ibyo bimubwiye kuba umugabo yapanitse, reka nta no kumuturisha, ahubwo arimo amubwira amagambo yo kumukarangura gusa. Nuko yarinjiye ati, atonganya umusaza ati: "Umwana wanjye ari he?" Umusaza ati: "Ntako ntagize, namusigaranye nk'uko umubyeyi asigarana umwana." Ati: "Ariko haje umuntu arasona, nsohotse ngiye kumureba, nje nsanga umwana ntawe uhari." Nibyo ndimo kubasobanurira. Umugabo ati: "Ntabwo mbyumva, nta kuntu umwana yagucika. Ese none yijyanye?" Umusaza ati: "Ntabwo nzi uko byagenze, navuye kuri portail nshaka umwana ndamubura, niko gufata telefone ngo nkuhamagare." Umugore ati: "Chéri, nari nakubwiye ko uyu musaza ari umusazi, ubu nibandi wabona yanamutaye cyangwa yamugurishije." Ikigore kiraza hano bya nyirarubeshwa ngo: "Chéri," ngo, "tuza," ngo, "tuza." Kikareba wa musaza ngo nyine imipangu yanjye yaciyemo, ndagukoteje ku mutima. Noneho cyaraje cyifatishwa kuri wa mugabo ngo kiri kumuturisha. Urebe ukuntu abantu babi, umurozi akuroga, yarangiza akaza kukubwira ngo humura, ngo ndaguhamurira, akakuzanira n'imiharavumba ngo ari kukuvura inzoga. Noneho azi neza ko stress zose umugabo afite ariwe wazimuteye, ariko arimo kuza akigira nk'aho agiye kumufasha. Barakwereka wa musaza hafi y'umugezi, hano hari n'akana ku kiraro gateruye rwa ruhinja. Umusaza yahise aza yirukanka ati: "Wa cyana we, ushaka kujugunya uwo mwana, nta soni?" Ati: "Ntabwo uzi ibibazo ndimo kubera uyu mwana." Nuko arangije ati: "Ngiye kuguhamagarira polisi zize zibe zagutwara." Umwana ati: "Oya muze, oya sogoku, ndagusobanurira buri kimwe." Ati: "Uyu mwana ntabwo ngewe namwibye, ni umugore wamuzanye nsinziriye, amundambika uruhande." Ati: "Reka ngusobanurire." Akijya kumusobanurira disi, kurikira iyi filime uyirangize, irimo isomo rikomeye cyane. Yahise acaho arirukanka. Hakuno hari umumama urimo gucuruza jus mu ndobo, abapolisi hariya, umugabo ari kubasobanurira. Ka kana kahise kaza kadaha ya jus mu icupa, irirukanka. Umumama ati: "Baranyibye." Umuzunguza yarasara neza neza ati: "Polisi, mumufate, uriya mwana aranyibye, mumufate." Noneho birangiye ati: "Se turamenya bagiye hehe?" Umwe acaha, undi acaha, na wa mugabo na wa mugore barirukanka. Kumbe ka kana kari kazanye ya jus ngo kayihe umwana, ngo nta kintu yari yigeze afata kuva mu gitondo. Noneho baraje vuba, polisi bamugezeho. Umusaza ati, umugore ati: "Uyu mugabo, uyu musaza yadutwariye umwana, aratubeshya ngo umwana yabuze." Ati: "Nimumufunge." Umugabo agiye kuvuga, umugore amurusha umunwa. Polisi zitangiye kujya kuba zamwegera, umugore arakomeza aravuga ati: "Uyu musaza kuki mutamufunga? Ntabwo mubona ko yabashije kuba yadusiteresa, akadusibya akazi?" Ati: "Nimumutware." Umusaza ati: "Mureke mbasobanurire." Hanyuma umusaza bagiye kumufata, ka kana karavuze ati: "Muhave, uyu musaza ararengana, byose byakozwe n'uriya mugore." Umwana ati: "Uriya mugore yazanye akana ndyamye hariya nsinziriye, ngenda akamayibobo, noneho arakazana akarambikaho ngo nigashaka kicwe n'inzara, ngo ke kujyana imitungo y'umugabo we. Noneho akana nanjye nakangutse mbura icyo kugaha, nibwo naje gufata jus." Umugore ati: "Wacyanewe, ntaho nahuriye nawe, nta hantu na hamwe tuziranye, reka kuguma kumbeshyera, nta soni?" Noneho umusaza ati: "Urabizi neza." Baramubwira ati: "Urabizi neza ko ari uko byagenze?" Ati: "Ni uko byagenze, kuko ubwo yakomanze nyine araza aramunyiba." Umwana yarabasobanuriye ati: "Ahubwo uyu musaza akunda uno mwana, asanze muteruye agira ngo ngiye kumuta, niko kumunyaka." Bahise barekura wa musaza. Barangije ati: "Se mugani ntidufite kamera?" Kuko barebye amashusho yafashwe na kamera, babona ukuntu uyu mugore yazanye uyu mwana hano ku muhanda, akamusiga, akahamutereka, akagenda. Akana kagerageza kumubwira ati: "Waje ugafata uyu mwana wa mugore we?" Akakihorera ati: "Toka mva inyuma." Nuko byaje kurangira amashusho bayagaragaje. Umusaza ati: "Wa mugore we, narakubwiye ngo amabara yawe ya nyayo azajya hanze." Umugabo ati: "Mana yanjye." Ati: "Rwose uyu mugore ntabwo nari nzi ko namwizera ngo ampemukire bigeze hano." Ati: "Ahubwo muze umbabarire kabisa, wabaye marayika murinzi w'umwana wanjye. Amambere warambwiye uyu mugore agiye kumwicira mu muhanda sinakumvira, ariko umbabarire." Umugabo ati: "Burya narihanganye kabisa." Umusaza ati: "Narihanganye, iyo ninjiye mu kintu ngomba kucyinjiramo nkakirangiza. Burya nawe nujya gukora ikintu uzagikore mpaka kirangiye, ntuzigere ukijyamo ibice." Nuko umusaza yamaze gutabara umwana, baramushimira, ka kana baragashimira. Polisi ati: "Ahubwo niwe ubaye umushinzwe umutekano." Umugabo ati: "Wa musaza we, sinabona uko nkushimira, nta papa wanjye ngira, ariko nagushimira umbereye sogokuru w'umwana." Umugore nuko polisi zamufunze, umusaza baramushimira, ahembwa no kuba yajya gutura mu nzu y'uyu mugabo hamwe n'umwana. Noneho twongera kubona hano umugabo arimo kurota umugore we ari kujugunya akana mu mazi, agira ubwoba agiye kugafata, ahita akanguka, aravuga ati: "Ahwi, ibi ni ibiki nari mbaye narota? Ni ibiki bimbayeho?" Arangije biramutungura, ahita ava mu modoka, arangije n'umutima mubi. N'ubwoba, ubwoba buramutaha, aravuga ati: "Ibi ni ibiki?" Hanyuma iyi filime yacu ni uku yarangiye, uyu mugabo afite ubwoba. Hari n'igice cya kabiri, mu nyandikire muri comment niba mwayikunze, nzakibaha. Ciao ciao.